induru zavuze abantu bacika urondogoro kumvikana kuba guke ubwo ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cya Hopkins bwasohokaga bwerekana yuko gukora imibonano byibuza kabiri mu cyumweru ku mugabo bimugabanyiriza ibyago byo kuba yarwara umutima. Iyi ni 7K TV, komeza ukore subscribe tujye tubana buri munsi. Ikigo cy'Abanyamerika Johns Hopkins Medicine cyatangaje ko gukora imibonano mpuzabitsina nibura kabiri mu cyumweru bigabanyiriza b'igitsina gabo ibyago byo kurwara umutima. Byagarutsweho n'umuyobozi w'ishami ry'ubushakashatsi no kurwanya indwara y'umutima muri Johns Hopkins Medicine, Michael Brown, ubwo yatangaga ibisubizo ku bibibaza igihe wamenya ko gukora imibonano mpuzabitsina nta kibazo byateza mu gihe ufite indwara y'umutima. Ati ubwoba bwa mbere bugirwa n'abafitanye umubano wihariye n'abantu barwaye umutima. Ni ugutinya ko byabatera kurembywa n'ubwo burwayi mu gihe bari gukora imibonano mpuzabitsina. Michael Braha yavuze ko kuba usanzwe urwaye umutima gushyira mu byago byo kuremba mu gihe uri gukora imibonano mpuzabitsina, ahubwo asobanura ko bimwe mu byiza by'iki gikorwa harimo no kugabanya ibyago byo kurwara umutima. Yavuze ko kuba igitsina gabo bayikora nibura kabiri mu cyumweru bibagabanyiriza ibyago byo kwibasirwa n'indwara zifata umutima. Ni mu gihe ibyo byago bigabanuka no kuba igitsina gore babayeho banyuzwe n'uko bakora imibonano mpuzabitsina. Ati ibyo yakurinda byo ni byinshi. Imibonano mpuzabitsina ni uburyo bwo gukora imyitozo ngororamubiri ndetse yongerera imikorere myiza y'umutima wawe, ikanagabanya umuvuduko w'amaraso yawe, ikagabanya umuhangayiko, ikanatuma usinzira neza. Michael Bra yongeyeho ko imibonano mpuzabitsina igira uruhare mu kugarurira amarangamutima meza abafite ibirimo agahinda gakabije n'ubwigunge bisanzwe bigira uruhare mu gushyira umuntu mu byago byo kwibasirwa n'indwara z'umutima. Urubuga rw'Abanyamerika rutangaza inkuru z'ubuzima Health Media muri Gicurasi 2023 rwatangaje ko abagabo bakora imibonano mpuzabitsina bakagera ku byishimo byabo bya nyuma nibura kabiri mu cyumweru, ibyago byabo byo gupfa imburagihe bigabanuka ku kigero cya 50% ugereranyije n'abayikora gake munsi y'izo mfuro. Ni ibintu bitangaje, buri mugabo wese ubyumvishe ari bihita bihinduka mu mutwe. Ariko wakibaza uti ese abapadiri bose bari ku isi hari n'umwe wigeze wipfuka n'umutima kuko atakoze imibonano mpuzabitsina? Ariko se nimba koko iba bibaye ari byo, ubwo ni iki cyaba kigiye gukurikira? Abagabo bagiye gutangira se bashake vuba cyangwa se ibihugu bimwe na bimwe bigiye kugabanya imyaka yo gushaka kugira ngo bigabanye ibyago byo kuba abagabo barwara indwara z'umutima? Ese ubushakashatsi koko bwakozwe neza bwitondewe cyangwa se n'abantu bamwe na bamwe bagiye bagaragaza uko biyumva? Iyi ni 7K TV, komeza ukore subscribe umenye byinshi ku buzima bwawe ndetse no ku makuru agiye atandukanye.